Gore baririmba mu mihigo itagerura, nkabimparirwa kurusha. Ndi imwe mu ntore itera benshi kumwenyura. Umwana w'u Rwanda, ndi mu mujishi, sinzata igiti. Genda urota mu nzozi ngakanguka ndwubaka, kuko kuba imfura birambereye. Ngira ngo namwe mwabibonye. Muraho neza, nitwa Uwababyeyi Viviane. Nejejwe cyane no kubana namwe muri iki gitaramo cyo kuramya no guhimbaza Imana kubw'imirimo itangaje yakoreye u Rwanda n'Abanyarwanda. Mu gisigo nise "U Rwanda rwambaye Imana". Mureke dutarame rero. U Rwanda rwambaye Imana, rwambutse inyanja ibihumbi, ururinze konda ruranda, ururinze urwiri umwero mwimanyi. Inyegamo yawe ni ntayegayezwa, irebera iherezo mu itangiriro, iyaduhaye ikaduheta, itaranto tukayigenza, sinambira kibirera, niyubahirwe muri iki cyanya. Twakumvaga mu mateka, tukagutekereza nk'utaha kure, aho utahiye muri twe ugatura, ukatuvura umwaka twatewe na wa mwaka. Turaha muri nzi tugushima uyu mwaka ndetse n'indi igihumbi y'ahahise hacu, cyane iyo dukebutse mu myaka 30 ishize. U Rwanda ari igihugunda, nta byera, nta gasambu gasa, nta cyizere, imitima ya benshi yararwaye umwijima. None Mana, dore aho ugeze utwatsa, ineza yawe ibonwa bukeye, bwakwira ikagwira, maze n'amahanga akatumenya, tukicinya icyara tugushima. Ababaca mu bacu bagacinya n'akadiho, tuti niwe wabaye mukura buhoro. U Rwanda n'urwawe ubu rwambaye Imana. Twambuye injamba, dufite ijambo, duhamya ko wirirwa ukanaharara, ntihanakurambira, ugana aho ushaka, nushaka uhahama, abagushaka bahagusange. Ikizibakanwa twatewe cyaratsiritswe, twumva icyanga. Wa musare washyize ku isonga ntiyaririmba hari abarira. Twarafatanyije, ubahazira iheza, niho duhagaze. Mana, turacyagushima n'abo bose bamugaragiye, akaba akidutwaye uko ubishaka. Burya umuyobozi mwiza ni wowe umugena. Iyo mfura nkunda cyane yijya inama, naryo ni ishimwe nkugomba Mana, kuko u Rwanda rwambaye Umwana. Njye nabivuga nkanabisubira. Uru Rwanda rufite ishya n'amashyi, amashyi ishyirwe juru urayakomewe, wowe n'umwana wawe watwihaye ngo atwiyoborere, maze twabamwitoreye tukicinya icyara, tuti vraiment. Tujya gutora dusize duteretse, tugataha kubw'umutekano, dutarama mu gihe abandi baba bataruka. Waciye iteka ko nta terabwoba i Rwanda, ayo waduhaye afite gitereka, ntazabogoka, uhora utugoboka. Na cya cyago ngo ni Marburg ndetse n'ibindi kigenzi cyabyo, Mana waradushoboze turagihashya Nyagasani. N'irya stade urora idashira irora, ndetse n'ibindi bikorwa muri rusange, ni ikimenyetso cy'ibihambaye uzaduha ejo. Nyir'ibihe, wowe urebera mu gihe kandi ukabaha iteka, ukomeze ube mu hazaza hacu nk'uko wabaye mu hashize. Uwiteka yadukoreye ibikomeye, natwe turishima. Mu muririmbira ishimwe, mwabakunzi be mwe muvuga izina rye ryera. Uri Imana isohoza amasezerano, warangiza uti nzagendana nawe, ahataringaniye mparinganize. Ibyo yarabikoze, turi ubuhamya bugenda. Iti nuca mu mazi ntazagutembana, nuca mu muriro waka ntacyo uzagutwara. Udutwaye udutwikira, turakwemera pa. Amahirwe wahaye umwana w'umukobwa, nanjye nkaba mpagaze imbere nta mpagarara n'impamo yose, jyewe navuga ko uru Rwanda rwambaye Imana. Uhoraho, u Rwanda warubereye Imana, narwo rukubera urugo rwaguka, maze amashuri nyogokuru atize nzayanyanyagira nasoze. Ubu se ngewe hari icyo mbaye? N'impamo yose, u Rwanda rwambaye Imana. Uru Rwanda rukeye ku kigero nk'iki ruzagukeza kugeza kera, wowe uhera ku bikenewe ugakenura. Nyamara kandi icyanga cy'iterambere turagihorana. Ukomeze uhire imirimo y'amaboko yacu, iyi mishinga uyibera umushorera. Uri Imana twikomejeho. Ariko si ubundi Mana, wananirwa kubaka iwawe ariho utaha, watuma duterwa se ukabona ibyawe bisenywa? Igisubizo cyawe Mana ndakizi, nidutuze ntiwabyemera. Njya numva bavuga ngo uhagarikiwe n'ingwe aravoma, nkibaza twe duhagarikiwe nawe Mana, ubwo nyine twe turavomesha. Kandi biranagaragara rwose, aya mahoro duha turenzaho n'abandi tukayabaha, nako n'aba bandi bakubwira. Nta mpaka, muyobozi mwiza, ajya imbere turakurikira, tegeka turabikomeza, vuga dutume biba. Mana nziza, uri umuremyi twikomejeho, ngewe. Ruziritse ku mutima wanjye, maze uru Rwanda rwizerwe, rwisungwe, rwiganwe, rwigire, rwigenge, rwishime, rwambare, ruberwe nk'uko bikwiye, rutinywe cyane, igisumba rukundwe. Murakagira Imana.